Nareba ururembo rwiza Yerusalemu nziza cyane, itatse izahabu nziza nk'umugeni ujya gushyingirwa. Abera bose batsinze niho bazaruhukira, baruhuka imirimo n'imihati byose byo muri iyi si. Ndareba ururembo rwiza Yerusalemu nziza cyane, itatse izahabu nziza nk'umugeni ujya gushyingirwa. Abera bose batsinze niho bazaruhukira, baruhuka imirimo n'imihati byose byo muri iyi si. Tugeze mu ijuru biza baragahebuza abagenzi, tubonye Eliya na Mose n'izindi ntwari zatsinze isi. Bizaba ari umunezero utigeze kubaho mu isi, turirimbe tubyina intsinzi yuko dutsinze Satani. Tugeze mu ijuru biza baragahebuza abagenzi, tubonye Eliya na Mose n'izindi ntwari zatsinze isi. Bizaba ari umunezero utigeze kubaho mu isi, turirimbe tubyina intsinzi yuko dutsinze Satani. Tugeze mu murwa wera Yesu yarimbishije, nzahindukira ndebe mu maso y'inshuti zo nabuze. Tuzahoberana maze dushira n'urukumbuzi, Yesu akenyera ibishura byera maze atugaburire. Tugeze mu murwa wera Yesu yarimbishije, nzahindukira ndebe mu maso y'inshuti zo nabuze. Tuzahoberana maze dushira n'urukumbuzi, Yesu akenyera ibishura byera maze atugaburire. Tugeze agahebuza abagenzi, tubonye Eliya na Mose n'izindi ntwari zatsinze isi. Bizaba ari umunezero utigeze kubaho mu isi, turirimbe tubyina intsinzi yuko dutsinze Satani. Tugeze mu ijuru biza baragahebuza abagenzi, tubonye Eliya na Mose n'izindi ntwari zatsinze isi. Bizaba ari umunezero utigeze kubaho mu isi, turirimbe tubyina intsinzi yuko dutsinze Satani. Ndaryohewe icyo bukwezi, ndaryohewe umva ukuzanirwa ati rero aba basore ndabagutuye mu kwezi kuri imbere kwa gatatu. Niba ufite gahunda ndakurarikira, ariko kugira ngo perezida aza kubivugaho neza abinoganye gahunda bishyira ku murongo dusoza. Haki cya gatatu kirahari nacyo ngo mwinjira turiraho kirahari rwose. Nararika buri wese uri hano kwitegura, tukamesa ibishura byacu mu maraso y'uwo mukiza. Ubwo Yesu agiye guhamagara amazina y'abatsinze, tuzitabe karame tutimbaza umukiza wacu. Nararika buri wese uri hano kwitegura, tukamesa ibishura byacu mu maraso y'uwo mukiza. Ubwo Yesu agiye guhamagara amazina y'abatsinze, tuzitabe karame tutimbaza umukiza wacu. Tugeze mu ijuru biza baragahebuza abagenzi, tubonye Eliya na Mose n'izindi ntwari zatsinze isi. Bizaba ari umunezero utigeze kubaho mu isi, turirimbe tubyina intsinzi yuko dutsinze Satani. Tugeze mu ijuru biza baragahebuza abagenzi, tubonye Eliya na Mose n'izindi ntwari zatsinze isi. Bizaba ari umunezero utigeze kubaho mu isi, turirimbe tubyina intsinzi yuko dutsinze Satani. Tugeze mu ijuru biza baragahebuza abagenzi, tubonye Eliya na Mose n'izindi ntwari zatsinze isi. Bizaba ari umunezero utigeze kubaho mu isi, turirimbe tubyina intsinzi yuko dutsinze Satani. Nshuti mukunzanirwa TV rero, uyu mugoroba urahimbye, uyu mugoroba ni uw'ibyishimo, uyu mugoroba nanjye ngutereye amatsiko. Ya none biba byaturetse twebwe. Ni ukuvuga ngo rero Gaho usa n'uwanamaza gatoya ugira icyo uvuga kuri iyi gahunda yaciye mu minsi iri imbere. ni ukuvuga ngo rero buriya muri make Jiyo nk'uko natangiye tubabwira, babwira ko ari gurupe nziza y'abasore bashyize hamwe rwose bemerewe gukora umurimo w'Imana. Ni ukuvuga ngo mu minsi iri imbere ni byiza gusa, icyo tugusaba ni kimwe: kurikirana iyi gurupe, haba ku mbuga nkoranyambaga, ukora subscribe, comment, like na share,
byose kugira ngo twamamaze ubutumwa ku isi yose. Naho ibindi byose imbere ni heza, isengere Imana izadufashe ibyo duteganya byose. Yes, Nyirwa TV ushobora kuba wayitumira nawe ikaza gusura kuri nimero 078 igihumbi 400 990 cyangwa se 078 690 35 40. Wadutumira tukaza tukagucana iwawe, ukaza nawe tugataramana na Nyirwa TV turi iwawe cyangwa se muri kurari yawe. Ukomeza kugubwa neza rero, yitwa ari kumwe ni groupe Race Unity iboneka hano mu bitaro by'Abadivantiste b'umunsi wa karindwi bya Bwiza. Kari agaciyeho rero naho utaha mu kindi kiganiro cyangwa se ikindi gihe twabatumiye, ndetse n'uko mukomeza kwitwara neza tuzakomeza tubagereho nk'itangazamakuru tubagereho. Kandi ikindi rero nuko turabashimiye cyane, Imana ibamugishe kandi ibagurire ibyo mutarashyikira kugeraho kugira ngo twasoza kugira udukurikirana kwawe ni ibintu bikomeye cyane, kandi Uwiteka yongera kuvana ubushobozi